Mwaramutse neza bakuru banjye, namwe babyeyi mutubyara. Nimundebe ngo ndi muto, ariko sindi gito, ndi umutoni mu muryango, nawe tora uti nyiragatavu. Babyeyi, munyemerere naza kuvuga inka abantu bakagira ngo ni imwe muri zo, ahubwo munyemerere mbabwire igisingizo cyanjye. Ndi umutoni utatse neza, ndi umutesi mu batoya, ndi mutima utagira itiku, nitwaza itabaza, nyirabisabo basigirize kuba ingenzi, uwo Nyagasani yasize ubusizi ngo busakare hose no mu misango. Mbe ruti ruziga umugabo rwanzunga ya urayitwaza ruzindaza. Nkumbuye inyana amageragere yogeye inkamagaza amazi akazayigera mu nda. Ngo. Bambura Imana mbyutse ubukombe, erega ishyamba rirahiye ribaye intoragura, batazi kurigenda bayiba. Iyo nirushema bashengera mu mataha, ndavuga indatirwa bayizikanye ubwira, ndavuga utwi amabere maremare itunga abashumba ku ishyamba, abakobwa basigariye kugemura umurera abana n'inka yanambiye ikora rusumba nkuko. Zegera ruguru iriya kwa mama n'amasenge, amatavu n'imitozo y'abashumba baragira ntirirenge. Nzajya kwirebera kibibi cyatikuye imanzi, mara agahinda na gitare twataramanye, igitare gito tangaza. Mbambura Imana mbyutse ubukombe, yarayiramiye abagore, ikoranya abagabo, iremerana bari ku ruhimbi, yanze kuryamira ikibero ngo batayibenguka ikibego igasangura. Ngo erega ishyamba ryahiye we, ryabaye intoragurike, batazi kurigenda bahibirenge. Nayiragiye umucyame cya muribondo, nyiragira agahinda ishira agahinda, nyiragiye umuhoro ikaba umuhondo. Yehe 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 singasha. Rutebeza mbuga mu ikotanizira abatinyika, itwa umumaramwaga. Ndavuga iya mwenda bigwi, iya rwatangabo n'indahiragunga, iya ruhina nkiko n'inkoramikino, ziraririmba shirarungu bariya amajoro batizana kirimo ishefu ntiyarara umutangira n'irarira utwo twirungu urwamo rwose rwemeza yuko u Rwanda ruzira umwaka. Rwese iminega ya makuza, rutemerana zicura inkumbi, amacumu ziyahata indindo, zikemura impaka ngo bakunde bayite imbugira mihigo, rukereza n'imyikamo indahinyuka rwanyura imico myiza, inyangamutsindo zicyura ishema, rushenguragenda imara umwaga indamu, indangamirwa zibunda indema ngo batege amatwi wumve amacumu ntibayacumurira barayigojora batijandika izi nyakare muri zose. Navuga rwanga mpuhe rwa mpambara, yizihirwa n'inziga ku maso, ikayikesha inkindi ku mubiri, rushita intizikaragasha abacuzi baririza ku rugamba, bakiranira mu nyundo, ibakundira nk'iya nyiri igihugu y'amakuza, bakaza umunwa bakibanya bamaze kuyatyaza, bayaha intwari ihotora inkiko ikajya kuyatera abantu ibugure n'abayirora mu bakuru bazirimbira zibuganza. Ni amariza ashangije urugero, ni amacuma atagomba intagara, ni ijuru ryikwije amarebe, ni urugamba ruta amahane, ni amarere zirayakuranye, zirabinogeje, ni inyambo, ni izimariye zose ubwiza, ni inganzi ikundiye inyamibwa, ni inzira itazi guhinga, ni ingoro bavunyirijemo inzoga y'intwari zishyamba rigashyira, ni ingingo ishanguranye ingoga, ni impembe z'umurongo w'imbibi, niraba n'ikamba ryera, n'impunga itikanga impuruza, n'inyamibwa yo mu mpangazamihigo. Bararanya mu biraro banga kwimura ngo sibo bakubabuka kunyuza zabikira ari ikimeta, inka zikimaki mu butasi, zizihira ibirori, zigeze aho rukomeye, zihagira ikubaniro, bakeka ko hakina inkuba n'inkuba ya Simugoma, dore ko ari ugira impuruza y'imihongo rudaterwa imvune impuruza, inyamibwa ishoreye ikiriri cy'inka, zizihirwa n'inziga ku maso. Ndavuga musemboze kusature tuzina kitsambura mukaraka gikama abazire bakashemerwe tuzi umukama zitaha Rwanda muri akagira Imana n'u Rwanda. Mubyeyi, tubuze amazina y'inka bwacya muri twa twazishyikirije abatahira mu rwuri ngo tubasange mu gitaramo, tubabwire amazina y'inyana kuko za nyina ziyasangamo. Nyakugira nkorere ishyimbo maze umpeshe umugisha nisubire mu rwuri. Jya mu rwuri rero, uze kwirinda gukora cya cyaha cyo konesha. Icyo Yesu yavukiye mu bashumba nitwe yahereyeho ababarira, icyo yari akitubabariye ntitucyonesha. Jyana kwa Soma. Babyeyi, nsabira Adele. Mukuru wanjye yize amashuri abanza n'ayisumbuye n'aya kaminuza, imuha diporome izamufasha mu buzima busanzwe, ariko nigeze yiga i Shanghai mu Bushinwa ibya kung fu na karate. Uramenye utazamukoreraho utize bikatubabaza nkugenda. Muserukire mujyane no kwa so, maze tumenye icyari kizima. Bagusabiye. Imana iguhe. Akira amata y'abashumba. Ntanze kandi imbere 100 zizamuhira. Bajyaga bavuga ngo nimureke agende, Rubanda rugira yabo, ariko siko bakivuga, baravuga ngo u Rwanda rugira beza. Ihe nimumureke agende, u Rwanda rugira beza wehe. Baragiye. Waragiye iw'abandi, u Rwanda rugira beza wehe. Nimumure baragiye. Giye we, ko nta mashyi ndi kumva, u Rwanda rugira beza wehe. Giye we, data yampaye agakenyero, nkenyeza mawe nigendere, barumuna banjye bamperekeza iwe, u Rwanda rugira beza wehe. Reka rero nisabire umukwe n'umugeni bagaragiwe na parrain na marraine batwerekeze kuri bife. Igifu cyatangiye gukenera ifurukanya kugira ngo twivune imvura imbere y'imbavu. DJ, umuziki ucuranga ushyire mu gacupa ucibirye.